Ya, hari umutipe wigeze kujya kubomora umuntu hariya Kicukiro, hariya Kicukiro. Oya, twaranajyanye. Wese ugiye kumarayo? Twarajyanye agiye kubomora. Wowe umuherekeje gusa ngo urebe? Yego. Muri make waridorere. Yarambwiye ngo umva nkubwire, ngo ngwino nkwereke aho intambara, ngo nimba ari intambara zambarirwa. Ngwino nkwereke uko intambara zambarirwa. Ngwino nkwereke ukuntu umwana ngiye kumubomora. Sha, aragenda umuhungu ayikubita ku ityazo, arayishyaza. Umuhungu muzima tuba dufashe akamoto. Nawe aragutegeye? Aya, naritegeye, ntabwo yigeze. Basi nyina nyiri uri busimbure ntari. Tuba turagiye noneho, ariko tugezeyo sha, cyari icyana wangu. Sha, usibye na nyashi, ubu ngubu gisigaye ari igiseyi kwini bya danje. Ntabwo namuvuga, ariko ni umuseyi kwini, kuko ubu ngubu ni seyi kwini ya danje mu mujyi wa Kigali no mu Rwanda hose no mu za Dubai. Ubwo umujama tuba turagiye, ahageze atege cyana we, ati mba ndoga rwaje kare, ati iki cyana nkakigwaho nkakitsindaho. Ndamwe ati sha, ngenda yamanitse umuhungu, ngaho genda ugiye kubomora. Agezeyo umukobwa mucigita, amucigita umuhungu asohoka yikunkumura, azamwe bamwe ibyo mbonye, ngo inzoga zanjye naguze, ngo siko ngiye kubomora ubu. Ubwo tuba ahita azicakira, tuba turasohotse. Tugeze hanze umujama atari ku bundi ry'itanu, yari afite amafaranga, ati ubundi ry'itanu ni amafaranga ku buryo ntabomora umwana. Atangiye kumva ko igitanu ari ubusa. Na mwana noneho ngewe rero banza unyikubitiremo wenda nka veni, nigurira akabyeri, ubundi ugiye gukubomora nakubwira iki? None akajya ambwira ngo umuntu yaramureba akavuga ati ariko mbega icyana gifite umupuri we, atararararara, aba yinjiyemo, aba tuba turinjiye. Abarongera aramubwiye ati, aba aramubwiye ati none se basi yasubiye kuri umwe yaravuye w'icyitano cyangwa yego niho yahise avuga ati ubundi ry'itanu ni amafaranga menshi ku buryo nta bomora uriya mupuri. Ati dusubire inyuma ngewe nkwereke. Oya mani, uyu musista yari afite nawe ngo yari afite inzu nini, njye nari ngiye gusigara ncunze ndimo ndanywa byeri, kuko namaze kumukuraho veni zo kuba niguriye akabyeri. Yahise azimereza, aravuga ati ubwo ngiye kubomora, sinabomora ngo umujama musige yicaye hano, ntabwo yakwica hano ngo ankundiye. Ubwo ukivuga ibyo ngibyo ubona veni z'ubuntu, ukabura kumpamagara mani ngo mwagemo kamwe. Icyo gihe twe tutaramenyana wangu, icyo gihe twe tutaramenyana narakumenya. Ubwo inkuru uri kumbarira ni iya 2015. Uretse se nkurangirize story, ndumva umuntu urimo kunywa. Umujama barinjiye agiye kubomora, asigaye ngaho ngiye kwigurira akabyeri. Noneho yewe ninywera agafirunga, kandi we nkoga ntuza Amstel, ndagiye nigura twa uwo mutipe yanywaga Amstel, uwo mubeba anywa ntuza utu nibagiwe ukuntu bayita, nayibagiwe gatoya, ndaza kwibuka, ari nibuka ndabuko ndayikubwira. Yari inzoga ikaze yanywaga ariko. Ntago ari wine, oya, ni byeri, ntago ari ntuza, ni refu, yanywaga refu. Yanywaga SRF kamwe gato. Ego abarinzi. Mbere kagura foke. Ego ubwo abarinjiye umujama bageze mu nzu, umukobwa ati ntago wambomora utanjyanye Coco Bean. Coco Bean ni akabari kari hano iruhande rwa noza rwa KBC, munsi yaho KBC, hano iruhande rwa noza rwa noza mani rwa Convention Center hano kuri Kigali. Ya ubwo umusista araratije ntago wambomora utagiye kungurira akantu muri Coco Bean, ati tugende basi nimba 150 yakunaniye tugende ungurira akantu muri Coco Bean, ubundi uhita ushaka shambure. Urumva umuhungu arabibara aravuga ati nimugurira akantu Coco Bean biraza koroha, ati nanjye ndita umuti, ati nanjye ndiyita umutigisi. Umuhungu tuba, ariko ubwo mbere yuko aza abimubwiye bagiye mu cyumba baragambana, mugiye kubona mbona nyamuhungu arasohotse ati none se wampaye ku kayoga? Ni ntako nguhaye, wampaye nkitamo sha mwana nkareba ko nshitura. Ati byanze kuko umujama yagiye kubomora biranga, irakwama imodoka, irakwama, iravuga ati ntabwo ndi buhaguruke. Hari abantu bafite karande mwana zi wabo. Je none se ubu karande, oye karande ntabwo yabura. Karande mu buzima busanzwe ntiyabura, nta muntu utagira karande. None se DJ Brian ntayifite karande y'ubutinganyi? Muyango se ntayifite? Nubwo abihakana. Mani bira ntabwo biri seriye mani, byaba ari abajama bibereye muri Frank mujye mureka kwigwa muri biri seriye mani, ariko nanjye nababonye. None se Kimenyi Yive ntafite karande yo kwambara ubusa? None se aiza wowe karande yawe ni iyihe mani? Niyo kwikumbira agacupa ndayizi. Aho ngaho nawe urabizi, ariko nge nta muntu njyewe ni agacupa gusa no guhiga ibiceri. Umujama ati byanze, ariko ubwo birangira nyine umukobwa avuga ati noneho tugende giye ujye kungura akantu Coco Bean hano, nimba byanze wenda turabikorera shambo. Tuba twikojeje Coco Bean. Umusista hagere, akimara kuhagera yese ubwo inzoga kari gaciriritse yatse Kasminov. Yaka Kasminov akakumuka vi Sminov yatse Kasminov avuga ati bampe Sminov. Mujama ati bayiguhereza kubera ko Sminov igura tuke, urumva yanywaga isiro mu icupa, yanywaga kandi ko mu icupa, yarazi ko bitarenga nka 5k. Umukobwa yaba yatse yego, umubebi abatujugunyeye, amaze kutujugunya aravuga ati shati nta kintu, ntago wambomora nari mbivuze, ati ntago wambomora ntari mu myuka, banza unshyire mu myuka. Ati nese imyuka kuyijyamo biragusaba iki? Ati shati ndashaka, ati basi nge ntago ndi bunywe wine, ndashaka rike kuko wine nayo nyinyweye nta kintu yamarira. Mujama ati ubwo yari yimenyereye kwinywera za ngufu. Mujama ati niba yaragira ngo bagiye kuzana ngufu cyangwa B1 baba bazanye Jameson. Mujama ati bazana Jameson. Umujama ati atari kubanza ndi bugende n'amagikama. Ati yusumu abaraye, ati sati wa muhungu, ati ndataye, ati icyuno munsi, ati ntashye cya Semakamba kabisa. Banamwa nene se man urataha icya Semakamba? Ati nge nditahiye. Ubwo umuhungu sibwo anyoye, tugeze mu rugo noneho sasa arongera yaragiye ngo yanamuroza, arongera aramuhamagara. Amaze kumuhamagara umusista ahita umutipe ahita amurangira home, atugwiramo sasa. Noneho aza kubirebera. Aza kutwirebera muri iryo joro. Wari wanze iwe yaremeye aza kubirebera. Yego mane, byabaye mu ijoro rimwe, ubwo ni nka saa 9, ni nka saa 9 z'ijoro. Umusista tugiye kubona tubona atugwiriyemo. Umujama yari afite ifungo mane, umujama yishyura taxi voiture ya 7, ndumva yari yishyuye 7. Bagiye kubomorana da. Jewe mane nahise njya kwiryamira, ngiye kumva numva umuhungu, arimo aravuza induru ngo wantabaye nti nungutabara iki se wakabyara, ngo uyu mukobwa ubanza ahari ngo ari ushaka kunsagata no kunyiba gusa mu bwenge, ngo mwana ngo uko ngo noneho ngo amwenge arashaka kubanza kumpima nkamupima virusi itera sida. Ibyo ni ibintu bitaze mana, ibyo ni amana, ahubwo umukobwa azi ubwenge bwa data. Azi ubwenge se ubwo cyane navuze ati noneho umujama ngo n'ubundi akajya avuga ngo n'ubundi mane ngo ko wabishatse ngo wampaye bikagira inzira, cyangwa ukajyana ibishyimbo byawe. Urumva umuhungu akajya avuga ngo mane ngo ndanakoza no kwintuza kwitako basi. Umukobwa aramubwira ngo gakoze kuri mama wawe, ngo iye ngo hita utashya mane, narumiwe. Nicyo yo birebera ukuntu wikubitiwe mu mujyi wa Kigali byagucanze ukajya kuzana ininja nk'iyo ngiyo nawe. Mane umujama akaba arimo arashaka gukubita umupuri w'igitanu. Jewe ndimo ndarwana no kubona 5K z'umunsi cyangwa 10K. Ariko cyamani igisenga cyane wallahi uzabona ibiceri dance. Ikibazo nawe ufite karande y'umuzimu w'inzoga uzikiza. Oya sha nsigaye nywa nkeya mwana, sigaye nywa nkeya. Babari uzashaka umugore byibura ugira amahari uzajya gukubita wanywera akagukubita ayiza. Mane ni ibyo ngibyo usigaye unyifuriza by'umugore unkubita. None se uragira ngo ugire inama ko wanze gushaka ngo urakenya ayiza, kandi ayiza ntabwo ukenya. Wemera Bibiliya? Bibiliya urayemera? Niyo se ntayemera nayihakana ninjye wayanze. Iravuga ngo gushaka umugore ni byiza, kutamushaka bikaba byiza kurutaho. None kandi we nta byiza ushaka gushaka ibyiza birutaho. Njyewe nta byiza byo gukubitwa nkeneye. Amu bakubitwa sindimo. Ariko ayiza uribuka cya kibebe cyari kiri kuguhabya ku mwana wanjye mani ngo Esha yaramabije mani, yaramabije bya danje wallahi. Ndavuga ese uyu mukobwa noneho bamundoze bamunterereje. Ase yaguhabyaga agushinza ngo umupeti ngo wanjye n'uwawe bahabonaga musamani. Sha ni uburwayi bw'abantu, ariko abantu baba barwaye mwana mu mutwe utamenya bese. Sinabwiye ngo buri muntu wese agira akarande. Cyataze mani nanjye ndabona ko single life ari nziza byatari tu, nuko uzaza umuntu yimenyera izawe ukibonera icupa ukigendera nyine ugatembera biraho ukigira ku mazi nta stress mu mutwe mani kabisa. Sha none se mwana biriya bintu byaba abantu bafata nk'aho ari prank. Biriya byakimenye se na Muyango. Ikintu cyambabaje ni uko umwe yitwa Uwase undi akitwa Yves mani. Biriya bintu iyo mbihuje havamo izina. Havamo irihe zina wewe wabitahuye? Havamo Uwase Yves. Ngo ariko ngo DJ Brian ngo yaramwishe ngo yaramumereye nabi. Hari n'undi mukobwa nigeze kumva ngo bita ngo nimba ari Keza Tresk, nimba ari Kresk simbizi ya Task. Umva bana ahubwo uwo mubebi ni isi, uwo mubebi nyine ni besto wakimenye urumva? Ndabizi. Ayizake nkubuza kugira ibintu by'ababesto mana, ababesto sinzi ukuntu baba urumva? Ndimo ndakumva. Rero akimenyerera besto wiwe urabizi ya besto ngo mamurirana ngo nta kintu atakubwira shumi. Ariko mwana wasanga Sorry gato, wasanga uriya mukobwa mane wa Kimenyi, wasanga yaramenye yuko uriya mukobwa Kimenyi ajya mubomora, nawe nuza muyanga agahita avuga ati nganze nanjye nkwishyure. Man, reka nkubwire, njyewe man, nkurikije video ze nabonye, urumva, za uriya mubebe nyine man. Ubundi Isaac, ubu ngubu kera suzi ko nyine nari kaboyi, nigendera uko nguko, tugendana uko nguko. Ariko man, kuva nyine nagira Calvin, imyitwarire yarahindutse n'inshingano zarahindutse. Abo tugendana narabagabanyije, urumva, kandi nibera mu rugo. Noneho rero umubebi noneho wagiye mu rugo akitwa umumama sha nyine, nuko abantu bose baba bashaka kwemezanya no gutwika, ariko hari imico uba ugomba guhindura ukigera mu rugo, ukavuga ngo ngiye kubana n'umugabo, ukumva. Rero man, Muyango byaramunaniye kwicara. Yego, arimo arahiga amafaranga, birumvikana, ukumva. Ariko amafaranga ye man ayahiga nabi. Amafaranga ya Muyango ayahiga nabi. Arimo arashaka kwigira slay queen ya danger. Nibamutumire mu ntuza mu bitaramo, ajye guhostinga, ahostinge, narangiza atahe, urumva. Man, umuntu w'umumama arabyutse mu gitondo, arambaye, agiye kwirirwa yifotoza aho aciye, afata videwo uko yambaye ubusa. Man, biriya ntabwo ari sawa kabisa. Ndetse biriya nabyo ni akazi, biriya ni ukwiyerekana uko uteye, kandi umuntu yerekana umubiri we uko uteye agira ngo yigurishe, urukumva. None se reka nanjye nkubaze, ubundi umukobwa w'i Kigali aha ngaha man, ino menshi ngira ngo irabasiga muri bazima se? Umukobwa w'i Kigali urimo guhiga amafaranga mu nzira zemewe ni uwuhe? Ariko man, hari abantu bayahiga. Ubundi hari umuntu man uyahigana ubwenge, urumva. Nyine buriya nibwo bwenge afite. Ahubwo nawe nubona umuntu ukubomora, nawe uzashaka umugore ati mpibiceri rese, sibyo? Asa yizakurigishwa ndetse iyo uwo muntu wo kubomora ndagiye.